Dutangire hakuno no mu ishyamba. Iryo shyamba ryitwaga Nyarubuye Forest. Iryo shyamba bivugwa yuko ryabagamo ingwanyi, icyitwa ingwanyi cyose kikaba cyarabaga muri iryo shyamba. Iryo shyamba rikaba rivugwa yuko habagamo imitwe y'ingwanyi irenga imitwe 200. Ubwo rero bivuze ko iryo shyamba ryose ryose ryari ryarigaruriwe n'inyeshyamba, ku buryo nta ntambwe washoboraga gutera udahuye n'indwanyi kandi ifite intwaro, indwanyi zitoje, zibangutse, ibintu byose by'intambara zikaba zibangutse cyane. Muri iyo myaka rero bikaba bivugwa yuko abo basirikari babagamo, cyangwa se izo nyeshyamba zikaba zari inyeshyamba zitegamiye kuri leta. Sasa rero tukiva mu by'iryo shyamba ry'aho ngaho Nyarubuye, reka tugaruke mu ishyamba noneho indani turebe ikirimo. Aha ngaha turi hari umugabo uhari, sinzi umugabo ngo akora ibiki, ashinzwe ibiki, arabyutse. Ntituramenya se uyu mugabo ninde, ashinzwe iki ubundi muri iri shyamba? Ariko arumva amajwi, sinzi icyabaye mu ishyamba, ari kumva amajwi arakaraba. Iri shyamba rishobora kuba ririmo ikindi kintu. Arakaraba bwangu bwangu, arabangutse. Ariko mugabo niba ari umusirikari, niba ari iki, ariko uko bigaragara afite ibikoresho. Anywa amazi. Aracyumva amajwi, amajwi sinzi ahantu aturuka amajwi. Mugabo aragotomera, afite icyaka cya mu gitondo. Iki. Arapakira, ariko amajwi ni menshi cyane, ari kumva amajwi, sinzi umuntu utabaza. Mugabo afunze isafari. Cyakoze nakabazaniye kabisa. Mugabo amaze kwifunga arabanza anegekaho, kubitamo igikoresho kabisa. Ko uyu mugabo ufite ibikoresho bingana gutya, ufite byose, cyumva amajwi kandi agira bucece. Ko bigaragara umugabo ntabwo aba ari umusevire, nta musevire ugenda gutya. Yumva amajwi kandi agira bucece bucece, yegera imbere, hari icyo yumvise kandi agira. Dore umugabo aca bugufi, ca bugufi. Wabonye bya bindi mbabwira ngo mujye muca bugufi, mugendeshe inda, amubibona ubonye kamageshi. Kandagira yinjira ishyamba bucece mu gace ryarya akavari. Dore umusirikare ubundi yemba yabya abasirikare mujye mubona nka bariya bariya nibo bangewe. Ishyamba ni umusozi waryo. Igigigigigi. Dore umugabo ujya afata icyuma. Mujye muva ku basevire. Dore umugabo ujya afata icyuma, ariko ntituramenya ngo ni muntu ki, niba yarigometse. Jya kavari tuza banza bara ishyamba, akotorora umuyaga. Mugabo dore ngo hakuno bucece mu gace. Ihe! Bucece yitonze, yipoweye n'ibyuma bye. Dore ikintu ku kiriya kintu mbona, namwe murakibonye, ikintu yari yegetse ko nirongera kukibona ndabereka kiriya kintu. Dore igipanga ndagazwe yegegegege. Umugabo cyakoze afite igikoresho. Uyu mugabo ntabwo asanzwe, yurira amatara, ariko ni ishyamba ni rigari kabisa. Gafilime ko karacyari kakandi. Hakuno yurira urutare, arazamuka bucece yipoweye, kandagira yurira umusozi wabonye umugeshi. Uyu mugabo cyakoze yaritoje. Nujya mbabwira abasirikari mujye mutekereza nk'aba. Bucece azamuka yurira amabuye, kari ishyamba, amajwi akiri ari kumva ese ririmo bandi, ari guhiga iki? Ko twatangiye umugabo aryamye ari mu ishyamba, ari gushakamo iki? Ni byagenze bite kugira ngo yisange muri iri shyamba? Ariko ubwo ari gabasike wagafashemo, ndakeka byose muri buze gusobanukirwa. Yurira ishyamba cyazamuka bucece. Gwe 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 gwe, arya kavari yitonze, nta guhubagurika, yipoweye bucece. Tekereza amajwi acyumva, ariko akaba yakurikira akayabura, akabika icyuma gikubita. Mu bubiko bwacyo hariya niho ni handi bita mu rwubati. Kuramo igikapu, abanze yica ingwagasi, ibintu biba bimeze nabi. Gabo hari icyo yakuyemo, kuramo icyo kunywa. Umugabo cyakoze ntabwo ajya atana n'icyo kunywa, arabanza yica ingwagasi y'icyaka, ko nanjye kimereye nabi. Icyo kunywa, maze gufata icyo kunywa, yumva amajwi, ariko indimi avuga ntabwo zumvikana. Ariko nk'umuntu wize neza, njye nabasobanurira nkababwira uti nk'ubu nk'uyu musirikare ashobora kuba hari ikintu yumva. Tega amatwi, kure y'icyuma, kure y'icyuma, hari icyo yumvise.